turabasubije mwese mbije gukurikira ibiganiro bya BTV kuri ijuru ko mu bizi turi mu ntara y'Iburengerazuba twari tumaze iminsi turi mu karere ka Rubavu aho twaganiriye ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bw'akarere ka Ngororero ndetse na Nyabihu kuri inshuro twerekeje mu karere ka Karongi ariko tugiye kuganira ku nshuro ya mbere n'umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke akarere ka Nyamasheke ni kamwe mu turere tugize intara y'Iburengerazuba kugera kuri turindwi turaganira ku bijyanye n'iterambere ry'aka karere turebe imibereho myiza y'abaturage bafite mu karere ka Nyamasheke ndetse ku bibazo bitandukanye bafite kugeza kuri ubu n'ingamba zihari mu kubikemura by'umwihariko turaza kureba ku cyorezo cya COVID-19 dore ko kano karere ka Nyamasheke kakigaragaramo imibare myinshi kugeza kuri ubu y'abafite icyorezo cya COVID-19 ibyo byose ndetse n'ibindi tukabiganira n'umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke muri kano kanya turi kumwe nguhaye ikaze murakoze cyane muratangira mwibwira abadukurikiye ndetse muhite munakomeza kutubwira ishusho y'akarere ka Nyamasheke muri make murakoze cyane amazina yanjye nitwa Mukamasabo Apolloni abandi umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke nkurikijeho rero ishusho rusange y'akarere ka Nyamasheke akarere ka Nyamasheke ni kamwe mu turere turindwi tugize intara y'Iburengerazuba mu majyepfo duhana imbibi n'akarere ka Rusizi mu majyaruguru tugahana imbibi n'akarere ka Karongi iburasirazuba duhana imbibi n'intara y'amajyepfo iburengerazuba tugahana imbibi n'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo akarere ka Nyamasheke rero kagizwe n'imirenge 15 kakagira utugari 68 kakagira n'imidugudu 588 akarere ka Nyamasheke gafite ubuso bwa kilometero kare 176,000 akarere ka Nyamasheke kandi gafite abaturage 453,143 bakaba batuye ku bucucike bwa 386 muri rusange rero akarere ka Nyamasheke kagizwe n'ibyiza nyaburanga gakikijwe n'ibyiza nyaburanga aho gafite ikiyaga cya Kivu ndetse na parike y'igihugu ya Nyungwe aho dufite amahoteli abiri mu karere kacu harimo hoteli yitwa One Only Nyungwe Hotel ifite inyenyeri 5 tukaba dufite n'indi hoteli ya Temple View Nyungwe ariko muri rusange dufite n'andi mahoteli aciriritse aho dufite amaroji ama guest house ndetse n'amamoteli ku buryo umuturage wese cyangwa umunyarwanda muri rusange washaka kuza kurara mu karere ka Nyamasheke mu byiciro bitandukanye ku giciro kimubereye atabura ahantu yarara turajya ku bijyanye n'ubukerarugendo turaza kubigarukaho by'umwihariko uko turaganira kuri byinshi by'umwihariko ku karere ka Nyamasheke reka duhere ku cyorezo cya COVID-19 mu karere ka Nyamasheke kugeza kuri ubu imibare ikomeje kugenda yiyongera munsi ku munsi hari n'ibice biri muri mukato niko twavuga hari ibice biri mukato bitemewe kuba byasohoka muri ako gace kugeza kuri ubu mugeze he ingamba zo kurwanya icyorezo cya COVID-19 murakoze cyane ni koko akarere kacu kugarizwe n'icyorezo cya coronavirus aho dufite uturere tune turi muri guma mu rugo aho dufite utugari turi muri guma mu rugo ariko utwo tugari mu ngamba twafashe nuko utwo tugari nubwo turi muri guma mu rugo icyo nababwira kugera ubu nuko ntabwo ari igihano bahawe ahubwo ni uburyo bwo kugira ngo dukumire ikwirakwiza rya coronavirus ingamba rero twafashe nk'ubuyobozi nuko twakumiriye urujya n'uruza rw'umuturage ushobora kuva muri ako kagari akaba yajya mu kandi cyangwa akaba yajya mu turere duturanye nka Karongi cyangwa akaba yasubira Rusizi ibyo rero biri kudufasha kuko ikiyaga cya Kivu kirafunze kuko utwo tugari uko ari tune dukora ku kiyaga cya Kivu utwo tugari rero byatumye dufunga n'ikiyaga ndetse n'uburobyi burahagarara mu karere kacu kugira ngo dukumire urujya n'uruza rw'umuturage waturuka muri ako kagari yambuka akoresheje amazi akaba yajya gukwirakwiza icyorezo cya coronavirus turi gukora rero turi gufatanya n'inzego z'ibanze
bamudugudu abayobozi b'amasibo bayuze volunteers inzego z'umutekano ingabo na police ndetse na daso ndetse na yuzi volunteers mu gukomeza gufatanya akagari ku kagari muri twatunze turimo kato kugira ngo dukumire urujya n'uruza rw'umuturage ushobora kuva mu kagari kamwe ajya mu kandi nubwo utwo tugari turi muri guma mu rugo ntabwo twose ari ku icyorezo kingana icyorezo kiri mu tugari tubiri niho hari abaturage benshi bafite COVID-19 harimo akagari ka Butare ndetse n'akagari ka Mubuga niyo mpamvu rero nk'ubuyobozi twafashe ingamba yo gushyira mu kato utugari akagari ku kagari buri kagari karagose inzego zirubakitse kuva ku mudugudu kugera ku rwego rw'akarere mu gukumira urujya n'uruza rw'umuturage ushobora kuva mu kagari kamwe ajya mu kandi turi kubakangurira cyane isuku gukaraba intoki neza n'isabune tukabakangurira kwambara agapfukamunwa neza agapfukamazuru n'umunwa ariko tunabakangurira gukomeza imirimo yabo ya buri munsi nk'uko mubizi abaturage bacu b'akarere ka Nyamasheke batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi buri muturage aryara uko yakuye ibijumba munsi y'urugo guhinga mu murima we biremewe icy'ingenzi ni uguhana intera hakubahirizwa amabwiriza yo kwirinda coronavirusi icyorezo tuzagitsinda murakoze cyane hari utwo tugari tugera kuri tude turi muri gahunda ya guma mu rugo cyangwa se bari mu kato bitewe n'icyorezo cya COVID-19 bo kugeza kuri ubu babayeho gute se bwa bufasha babasha kububona cyangwa bose mu bwabo ni abahinzi bimeze bite murakoze cyane nk'uko nari mbaza kubibabwira abaturage b'akarere ka Nyamasheke batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi nabo barobyi ujya mu kiyaga agiye kuroba umugore waba yasigaye yagiye guhinga ubu bwo uburobyi bufunze bu umugabo arajya gufasha umugore we guhinga nubwo rero bari muri guma mu rugo ya mirimo yabo ya buri munsi ntabwo yahagaze bari guhinga mu mirima yabo natwe nk'ubuyobozi tugakurikirana ko ya mabwiriza yubahirizwa bagahana intera bakambara agapfukamunwa neza bagataha bagateka bakarya n'abana tugacungana n'uko hari uwava mu rugo ajya mu rundi mu rwego rwo kugira ngo bo kwanduzanya icyorezo cya coronavirus nta bantu bari muri ako gace ashobora kuba bakora indi mirimo wenda kugeza kuri ubu bitemere kuba basohoka mu kagari bakeneye bwa bufasha kugera ubu ngubu ntabo turagira kugera ubu ngubu ntabo turagira kuko akarere ka Nyamasheke kagizwe n'icyaro icyaro batunzwe n'ubuhinzi batunzwe n'ubworozi uretse n'ubu ngubu n'igihe igihugu cyose cyari kiri muri lockdown twebwe akarere ka Nyamasheke abaturage nta kibazo bigeze bagira bakomeje guhinga barasarura nta kibazo kugera ubu ngubu bari bagaragaza ariko uwakigaragaza wese nk'ubuyobozi twiteguye kuba twamufasha ni ukuvuga ngo bakomeje kwihaza mu biribwa yego tukiri ku bijyanye n'icyorezo cya COVID-19 kuba imibare igenda yiyongera ni ukubera ko haba harabayeho kujenjeka abaturage bo mu karere ka Nyamasheke bakaba bajya mu karere ka Rusizi kandi bitemewe cyangwa se aba Rusizi bakaba baza ubu byatewe n'iki murakoze cyane ntabwo habayeho kujenjeka twari dufite n'ingamba zikomeye cyane mu karere ka Nyamasheke ahubwo kubera ko ibiribwa bitari byarahagaze habayeho duhahirana n'akarere ka Rusizi aho muri utwo tugari twa Mubuga ndetse na muri utwo tugari tubiri harimo icyambu utwo tugari uko ari tune turi muri guma mu rugo harimo icyambu gicururizwamo ibiribwa harimo imyumbati ivamo ubugari ndetse n'ibitoki aho rero niho dufite ubuhahirane duhahirana na Rusizi ndetse na Rubavu kuko rero ibiribwa bitari bibujijwe n'ubundi muri cya gihe cya COVID twakomeje kugirana ubuhahirane noneho habaho kwanduzanya icyorezo cya coronavirus dutekereza ko ariho icyo kibazo cyavuye kandi kiri kugenda kigabanuka murakoze tuzi ku cyorezo cya COVID-19 gusa icyorezo kiracyahari ariko uruhare rw'abanyarwanda kugira ngo tubashe kwirinda reka tujye noneho mu mibereho myiza y'abaturage batuye mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'iburengerazuba kugeza kuri ubu umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke abaturage batuye muri aka karere babayeho gute mu bijyanye n'imibereho myiza twibande cyane ku buzima murakoze cyane ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage ku bijyanye n'ubuzima icya mbere navuga ni uko abaturage bacu bamaze kumenyera
kwitangira ubwisungane mu kwivuza aho mu karere kacu umwaka urangiye tugeze ku kigereranyo cya 91.18%. Ibyo rero tukaba tubona ari ishusho nziza rusange y'abaturage bacu. Ku bijyanye n'ubuzima n'ubundi twakomeje gushishikariza abaturage bacu kugana ibigo ndetse n'ibigo nderabuzima. Dufite ibigo nderabuzima mu karere kacu, dufite ibigo nderabuzima 20 ndetse tukagira na poste de sante 28, tukagira n'ibitaro 2, harimo ibitaro bya Bushenge ndetse n'ibitaro bya Kibogora. Mu bijyanye n'ubuzima rero turi gukangurira abaturage uburwayi ubwo ari bwo bwose kugira ngo babashe kujya kwa muganga, babashe gukurikiranwa umunsi ku wundi. Twubatse na poste de sante ya Banda, Banda no mu murenge warangira aho bari bari mu icuraburindi kujya kwihuza bikabasaba kuza Kibogora. Ndetse twaguze n'imbangukiragutabara ku bijyanye n'ubuzima, aho ubu ikigo nderabuzima cya Yove ifite imbangukiragutabara aho izajya ifasha umurwayi uwo ari we wese kugera kuri bya bitaro nababwiye haruguru. Turi mu ngamba rero zo gukomeza kongera ibigo nderabuzima ndetse no gukomeza gukangurira abaturage kugira ngo babashe kwivuza neza, babashe gukomeza gukurikirana ubuzima bwabo bwa buri munsi. N'iki cyorezo turimo, niyumva akamenyetso gato yihutire guhamagara ajye ku kigo nderabuzima akurikiranwa umunsi ku wundi. Murakoze cyane. Reka tubyire n'uwo mu bijyanye bakwiye ko abenshi mu baturage batuye mu karere ka Nyamasheke batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi. Ku bijyanye n'amasoko, abaturage babasha kubona amasoko bihagije ku buryo umusaruro wabo babasha kuwubona? Ni koko abaturage b'akarere ka Nyamasheke batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi, bahinga ibihingwa ngengabukungu ndetse n'ibihingwa ngandurarugo. Mu bihingwa ngengabukungu bakunda guhinga kawa ndetse n'icyayi, mu bihingwa ngandurarugo bagahinga ibigori, umuceri, ibishyimbo, soya, ibigori n'ibindi. Ariko muri rusange kuri ibyo bihingwa ngandurarugo dufite n'inganda zibitunganya, aho dufite inganda zitunganya ibigori, tukagira inganda zitunganya umuceri, dufite uruganda rutunganya umuceri, tukagira n'inganda zitunganya ibikomoka ku mbuto, aho dufite uruganda rwenga divayi. Ibyo rero birafasha mu bihingwa ngandurarugo. By'umwihariko ku ngengo y'imari y'uyu mwaka ku bihingwa ngandurarugo, abahinzi bacu bafatanyije n'abajyanama b'ubuhinzi ndetse n'abacuruzi b'inyongeramusaruro bahinze kijyambere, ku buryo mu mihigo twari dufite ku bijyanye n'ibihingwa ngengabukungu iyo mihigo twabigezeho 100%. Aho twari twiyemeje ko tuzagura ubuso bw'umuceri kuri hegitare 800, ubu abaturage bacu bejeje toni 4,800, ndetse no ku bishyimbo ni nk'uko twari twiyemeje ko tuzahinga hegitare 25, ubu abahinzi bacu bejeje toni zisaga 75,000. Muri rusange ku bihingwa ngandurarugo abaturage bacu barahinze neza, bareza, bararya, basagurira n'amasoko. Ku bijyanye n'ibihingwa ngengabukungu nk'uko ngandurarugo, duhinga kawa ndetse tugahinga n'icyayi. Dufite inganda 3 zitunganya cya cyayi, aho abaturage bacu b'akarere ka Nyamasheke bahinga icyayi kuri hegitare 400, ariko icyo cyayi kikaba gihingwa kuri wa mukandara wa Nyungwe. Kuko ubutaka bw'akarere ka Nyamasheke bwegereye ishyamba rya Nyungwe burasharira, mu rwego rwo kubyaza umusaruro bwa butaka busharira, dufite gahunda yo gukomeza kwagura icyayi, aho dufite hegitari 3,500 tuzakomeza kwaguriramo cya cyayi. Noneho tukaba dufite n'inganda zitunganya cya cyayi 3, harimo Gatare Tea Factory, hakabamo Cyato Tea Factory na Gisakura Tea Factory. Turi mu ngamba rero zo gukomeza gukangurira abafatanyabikorwa kuza gushora imari yabo mu karere ka Nyamasheke,
bashyira imari zabo mu nganda zitunganya za cyacyayi kuko turi muri gahunda yo gukomeza kwagura icyo cyayi. Ku bijyanye rero na kawa, abaturage bacu bahinga kawa cyane by'umwihariko no mu gihugu hose. Nyamasheke niyo ya mbere mu guhinga kawa, aho dufite kawa zingana na miliyoni zisaga 13. Izo kawa zikaba zihinze kuri hegitari zisaga 5,000. Muri rusange kawa ni igihingwa cyiza abaturage bacu bakunda kandi kibongerera iterambere ndetse kikazana n'amadevize mu gihugu cyacu. Murakoze cyane. Tukiri ku bijyanye n'ubuhinzi mu karere ka Nyamasheke, utubwiye ko hari abantu bakora n'ubuhinzi hafi ya pariki ya Nyungwe. Mu myaka yashize ndetse na vuba aha ngaha twajyaga twumva yuko hari bamwe mu baturage bakora ubwo buhinzi bubonerwa nk'inyamaswa zituruka muri parike. Kugeza kuri ubu byo bihagaze gute? Murakoze cyane. Ni koko abaturage bahinga kuri parike ya Nyungwe bonerwa n'inkende. Ni nayo mpamvu twagize igitekerezo cyo kuvuga ngo kuko n'ubundi ari hafi ya parike ya Nyungwe, reka uwo mukandara tuwagurireho icyayi kugira ngo dukangurire abaturage bakwiteza imbere mu buryo burambye. Kuko buri icyayi ni igihingwa gikura umuturage mu bukene mu buryo burambye, gitunga umwuzukuru n'umwuzukuruza. Ariko koko nibyo izo nkende konera abana ba konera abaturage twarababaruriye, tubishyikiriza ikigo kibishinzwe. Ubu ngubu bamaze n'iminsi barimo bagenzura aho abo baturage bagiye bonerwa kugira ngo bazabashe kwishyurwa, kandi batwijeje ko mu bufatanye ndetse no gukora mobilisation mu baturage kuko inyamaswa ni nziza zidufitiye akamaro. Icy'ingenzi turabasobanurira, kandi n'ababishinzwe nabo baza kuri tere bakareba, bari mu ngamba z'uko batwijeje ko abo baturage bazabishyura kandi mu buryo burambye, banakangurira abaturage kuhatera ibiribwa za nkende zitona mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije. Twabonye ko mu karere ka Nyamasheke hari ibihingwa byinshi kandi ubona ko bifite umusaruro, ariko akarere ka Nyamasheke kakunze kugaragara mu turere dufite abaturage bakennye. Ese ubu ugezeho umuhanga muri icyo kibazo cy'ubukene bizaba biterwa n'imyumvire ihagaze bite? Wenda muranyihanganira, ntabwo nzi ubushakashatsi ko byabikoze, ariko dufite gihamya nyinshi igaragaza ko akarere ka Nyamasheke mu by'ukuri atari akarere gakennye. Ngira ngo nk'uko mwumvise ibihingwa bahingwa, nitwe duhinga tugasagurira Rusizi, tugasagurira Rubavu, n'ikimenyimenyi ngira ngo mwarabibonye. Ntabwo umuturage yaba ari umukene ngo amenye kwizigama muri ejo heza. Aho mubizi ko mu gihugu hose ariko twabashije kwesiri uriya muhigo 100%. Ntekereza ko ababikoze wenda nibo bazi icyo bagendeyeho, ariko njye nk'umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke mbona akarere ka Nyamasheke kadakennye, ahubwo byaterwa n'uwakoze ubushakashatsi uko yabukoze n'icyo yagendereye. Ariko tureza, dufite ibikorwa byinshi bitandukanye by'iterambere, dufite ibihingwa ngandurarugo bishobora guha abaturage bacu akazi, ku buryo mbona icyasha cy'ubukene tuzagihashya burundu, ku buryo buri wese bizamubera ijisho azajya agera Nyamasheke akavuga ati Nyamasheke ni heza koko, tukahamukumbuza. Murakoze cyane. Reka tujye ku bijyanye n'iterambere mu buryo bw'amashuri mu karere ka Nyamasheke. Ho bihagaze bite? Abana bo mu karere ka Nyamasheke bose babasha kugera mu ishuri, cyangwa baracyavuga bati turakora ingendo zo tujya ku mashuri, biratuguye bifashe bite? Mu karere ka Nyamasheke mu kijyanye n'uburezi dufite amashuri y'incuke, ndetse tukagira amashuri ya primaire na secondaire, ndetse tukagira n'ishuri rimwe rya kaminuza rya Kibogora. Ariko kubera n'imiterere y'akarere ndetse n'uko n'ubuyobozi bwiza natwe baradutekereje, aho bashatse ko abana bakwiga neza nta ngendo bakoze, kandi bikagabanya n'ubucucike mu bana, aho twubatse amashuri ubu
ayatwubatse yuzuye neza yakoreye n'amafinisaje ni amashuri 35 ndetse n'ubwiherero 38 ubu turi kubaka n'andi mashuri ijana ndetse n'ubwiherero 150 ayo mashuri nayo akaba ageze igihe cyo gusakara tukaba noneho dufite n'andi turi mu mafondasiyo amashuri 759 n'ubwiherero 1080 aya mashuri yose agomba kuzura bitarenze mu kwa 9 aya mashuri akaba ari igisubizo ku baturage akaba ari ibisubizo ku banyarwanda bose bakarerekanya amasheke kuko ayo mashuri azakemura ikibazo cy'ubucucike mu mashuri akemure n'ingendo ku bana dufite n'amashuri y'imyuga ndetse no gukomeza abafite amacumbi acumbikira abana kubafasha kubaka amazu y'ururiro nka TTC mwezi ubu abana bazafungura nta kibazo na kimwe dufite kibijyanye n'amashuri yaba y'imyuga yaba abanza twumva amashuri ari igisubizo ku gihugu cyacu ndetse na karere kacu muri rusange murakoze tujye ku bijyanye n'ibikorwa remezo mu karere ka Nyamasheke imihanda umuriro w'amashanyarazi ibyo bihagaze bitegeze hehe mu iterambere mugeze hehe mu bijyanye n'ibikorwa remezo murakoze mu bijyanye n'ibikorwa remezo akarere ka Nyamasheke ntabwo twasigaye inyuma dufite umuhanda wa kaburimbo uduhuza n'utundi turere hariho umuhanda twita Kivu Belt tukagira n'indi mihanda igana mu mirenge uko ari 15 igize akarere ka Nyamasheke ari nayo abaturage bacu bakoresha bageze umusaruro wabo ku masoko iyo mihanda irahari nubwo iyo mihanda itaraba nyabagendwa uko bikwiye ariko umuturage wejeje ibihingwa bye abasha kubigeza ku isoko dufite ibigo dufite n'amazi n'amashanyarazi amazi n'amashanyarazi turi gukangurira abaturage bacu kwiteza imbere aho abaturage nibura 85% ku ijana bafite amazi mu ngo noneho 35% ku ijana bakaba bafite amashanyarazi mu ngo turi mu ngamba rero zo kugira ngo dukomeze dukwirakwize mu baturage amazi n'amashanyarazi dukoresheje yaba amashanyarazi y'imirasire y'izuba ndetse no gukomeza kongera amashanyarazi mu mirenge aho turi kongera amashanyarazi mu murenge wa Mahembe ndetse na Shangazi ndetse na Shangi turi muri gahunda yo kugira ngo buri muturage wese mu cyeregeso cy'igihugu dufite 2024 buri muturage azaba afite amazi meza ndetse yaravuye no mu icuraburindi acana umuriro murakoze cyane n'iterambere haba ari muri ibyo by'ibikorwa remezo bijyanye n'imihanda amashanyarazi amazi kuri ubu ngubu abaturage benshi bitewe n'ibiza bari gushishikarizwa kujya ku midugudu mu karere ka Nyamasheke mu gihe mutuza abaturage ku midugudu murakoze cyane ni koko natwe mu karere kacu ka Nyamasheke mu gutuza abaturage tumaze gutuza abaturage muri ingengo y'imari twatuje abaturage batari bafite aho batuye 267 imiryango tuvugurura n'amazi ameze nka nyakatsi 828 twubakira n'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi 1994 twubakira imiryango 28 twubakira n'abari mu manegeka imiryango 35 abo bantu rero bose batujwe ku midugudu kugira ngo bya bikorwa remezo dushaka kubagezaho yaba amazi yaba amashanyarazi bibashe kubageraho mu buryo bworoshye kandi turakomeje kugira ngo dukomeze dutuze buri muturage wese udatuye heza kandi tubatuza ku mudugudu kuko akarere ka Nyamasheke gafite amanegeka menshi turi mu ngamba zo kugira ngo buri muturage wese tumutuze heza kandi yo kunyagirwa turakomeza muri uwo murongo murakoze Nyamasheke urumva ko iri ku mubare wo hejuru mu bijyanye n'amazi kuko umuntu avuga amazi n'ubuzima amazi adufasha mu bijyanye n'isuku n'isukura mu karere ka Nyamasheke mugeze he mwiteza imbere se kugeza kuri ubu ngubu abaturage bose mu karere ka Nyamasheke bafite ubwiherero bwujuje ibisabwa ese mu isuku muhagaze murakoze cyane ni koko mu karere ka Nyamasheke nk'uko nari maze kubibabwira imiryango 85%
ifite amazi mongo ariko nkuko twese tubizi amazi ni soko y'ubuzima turi mu ngamba zo kugira ngo buri muturage wese nibura agira amazi meza kandi dukomeza no kuvugurura amavomo buriya dufite amasoko menshi kubera ko akarere ka Nyamasheke ni akarere k'imisozi hahandi tubasha kubona amazi akomoka ku isoko turi mu ngamba zo kugira ngo tugende tuvugurura amavomo abaturage bacu bagira amazi meza kandi bityo bizabarinda na za ndwara izo arizo zose zishobora guterwa n'umwanda hari n'imiyoboro y'amazi turi gukora nk'umuyoboro wa Gatare Nyamirundi uwo muyoboro nawe ugeze kuri 85% muri rusange turi gukomeza igikorwa cyo kongera amazi kuko amazi ni isoko y'ubuzima kandi duharanira ko buri muturage wese yanywa amazi meza kandi asukuye murakoze ibijyanye n'ubwiherero ku bijyanye n'ubwiherero nabwo ni nk'uko twavuguruye ubwiherero bwari bumeze nka nyakatsi twubagikira n'abandi baturage nabo batari bafite ubwiherero kandi turi mu ngamba zo kugira ngo tubikomeze kurushaho kuko ntabwo byose biba byarangiye uko bikwiye kandi dushobora no kubwubaka none ejo bukaba bwaguye cyangwa bukaba bwa umuntu akaba yakwimuka ibyo nabyo biri mu ngamba zo kugira ngo na wa wundi utaba ufite nawe tubashe kumugeraho kandi buri muturage wese agira ubwiherero kandi bukinze ariko nsubiye hejuru y'amazi yose twubatse 267 kugira ngo ube yuzuye neza nuko ubifite n'ubwiherero ikagira n'igikoni na ya nzu twavuguriye 826 kugira ngo ubare inzu yuzuye bisabwa nuko ubare inzu ifite ubwiherero ikagira dushe ndetse ikagira n'igikoni ibyo rero turabikomeje n'ubundi mu gukomeza kubakira abaturage ubwiherero tububakira n'amazi yo kubamo kuko inzu yose bayijeje bisabwa ariko ufite dushe ufite igikoni ndetse ufite ubwiherero turakomeza rero mu gufasha abaturage bacu mu gukomeza kwiherera ahantu hameze neza kandi habereye buri munyarwanda wese murakoze twari byijyanye n'ibikorwa remezo kamaze kubona n'ibijyanye n'ubuzima bw'abaturage n'uturibi mu bijyanye n'ubukerarugendo umuntu ubundi ugeze mu karere ka Nyamasheke ibyiza biharanga n'ibibi murakoze akarere ka Nyamasheke ni akarere gakikijwe n'ibyiza nyaburanga kuko dufite imirenge 10 ikora ku kiyaga cya Kivu ikiyaga cya Kivu ni ikiyaga gifite ubwiza nyaburanga tukagira na parike y'igihugu ya Nyungwe aho dufite imirenge ikora kuri iyo parike ya Nyungwe ku bijyanye rero n'ubukerarugendo dufite nk'uko nari natangiye kare dufite amahoteli 2 ndetse n'amamoteli n'amagest house ariko tukaba twanakangurira abanyarwanda muri rusange kuza gushora imari mu karere kacu mu bijyanye n'ubukerarugendo muri iyo mirenge harimo abamaze kugura ubutaka bwo kuza kuhashora imari mu bijyanye n'ubukerarugendo natwe nk'ubuyobozi twiteguye kubafasha kugira ngo ibyo bikorwa byabo bikorwe neza tunaborohereze mu bijyanye na serivisi kugira ngo ibyo bikorwa byabo bizagende neza murakoze cyane nanakangurira namwe mwese kuza kuhashora imari kuko ni akarere kabereye ubukerarugendo kabereye igihugu cyose muri rusange ibijyanye n'ubukerarugendo muri rusange mutubwiye umuturage w'akarere ka Nyamasheke abibonamo ibintu gute bimufasha gute cyangwa abandi baturutse mu bindi bice baraza bakabarusha kubona ubwiza bwabyo ndetse no kubona inyungu zabyo ibyo bifashe bimeze gute murakoze ku bijyanye n'ibyo byiza nyaburanga bitatse akarere kacu abaturage bacu babonamo ibyiza byinshi kuko hari abashoyemo imari aho bashyize za kareremba muri icyo kiyaga cya Kivu ibyo bikaba bibongerera iterambere ndetse n'ubukungu muri rusange n'ayo mahoteli navuze ayo nayo aha abaturage bacu akazi ibyo nabyo bakaba babibonamo ibyiza byinshi kandi dufite n'abantu benshi baguze ku kiyaga cya Kivu ku buryo twumva nibamara kubaka abaturage bazahabona akazi bakarushaho gukomeza kwiteza imbere ndetse na cya kiyaga niho
bajyamo bakagurisambaza bakagira gute ku buryo bwaki ntabwirangwa mu karere kacu ibyo byose ni byiza abaturage bacu babona mu byiza nyaburanga bitatse akarere kacu ka Nyamasheke iki bwaki ntabwo irangwa mu karere kanyu kugeza kuri ubu mu karere ka Nyamasheke ijana ku ijana nta mirire mibi hagaragara nta gwingira bihagaragara murakoze wenda ntabwo ari ijana ku ijana ariko nuyigiyemo kubera twadusambaza bashyiramo tuboga kubakangurira guteka indyo yuzuye bahita bayivamo vuba vuba kuko twegereye ikiyaga cya Kivu imibare ihagaze gute mbo imibare ubu ngubu turi ku kigereranyo cya 92 ku ijana muri ibyo bikorwa ariko ni kwa kundi nk'umuntu ni babandi n'ubundi bashobora kubyara abana bafite ikibazo cyo mu mutwe bigatuma kubera kutamukurikirana umunsi ku wundi bigatuma umwana ava muri ya mirire mibi akongera akayisubiramo ariko nk'ubuyobozi icyo dukora dukurikirana wa mwana tukaba twamumwambura tukamujyana ku kigo nderabuzima bakamukurikirana umunsi ku wundi ariko iyo tumumusubije hari igihe yongera agasubira muri ya mirire mibi ibyo rero nk'ubuyobozi nicyo tuberaho kugira ngo wa mwana ahabwe amata ahabwe ibiryo byuzuye intungamubiri kugira ngo tubashe kumukura mu mirire mibi ya nyemera tujye mu bijyanye n'imyidagaduro abatuye mu karere ka Nyamasheke bidagadura gute murakoze akarere ka Nyamasheke mu bijyanye n'imyidagaduro dufite amakipe akina mu karere kacu aho bakina volleyball, football ndetse dukunda no gutsinda cyane mu bijyanye na ya mikino y'Umurenge Kagame Cup aho ikipe yacu yaserukiye akarere kacu igera ku rwego rw'igihugu kandi turakomeje mu gukomeza gukangurira abaturage bacu kwitabira siporo kugira ngo siporo nayo ni isoko y'ubuzima ubuzima buzira umuze nuko umuntu agomba gukora siporo kugira ngo agire ubuzima bwiza turi mu ngamba rero ndetse siporo twayigeneye n'ingengo y'imari isaga miliyoni 15 yo gufasha muri cya gikorwa cya siporo turi gukomeza kugira ngo dukomeze dukangurira abaturage gukomeza kwitabira siporo muri rusange murakoze twabonye ko abaturage b'akarere ka Nyamasheke batunzwe n'ubuhinzi kandi ubu buhinzi bukomeje kubafasha mu iterambere ryabo rya buri munsi ese abaturage babasha kugana ibigo by'imari murakoze cyane abaturage bacu babasha kugana ibigo by'imari ndetse n'abaturage dufite baba mu cyiciro cya mbere nabo bahawe akazi mu bijyanye na VUP abo bose bahemberwa muri SACCO muri rusange rero abaturage bacu bamaze kumenya kwitabira ibigo hakoreshejwe n'ikoranabuhanga gukoresha irembo barabizi ndetse no kwishyurana amafaranga kuri mobile money buri muturage wa Nyamasheke yabigize umuco mu rwego rwo gukomeza gukumira ya COVID twavugaga mu bijyanye rero no kugana ibigo by'imari abaturage barabisobanukiwe kandi ibyo barabigana kuko niho bahemberwa ya mirimo yabo ya buri munsi niho babitsa amafaranga yabo turakomeje kugira ngo dukomeze tubakangurire hatazagira n'umwe ushobora kujya ahererekanya amafaranga mu ntoki kandi ibigo by'imari bitwegereye murakoze hari gahunda zitandukanye zo gufasha abatishoboye ntabwo twavuga ko mu karere ka Nyamasheke abantu bose bishoboye ijana ku ijana gahunda zo gufasha abatishoboye zo zimeze gute ku bijyanye wenda na gira inka VUP byo bihagaze gute murakoze mu karere ka Nyamasheke dufite abaturage basaga 18,000 babona imirimo muri VUP mu rwego rwo kwiteza imbere ariko nk'ubuyobozi muri kwa kubafasha kuva muri bwa bukene tubakangurira kwizigama muri ejo heza ndetse na buri muturage akagira rya tungo rigufi cyangwa rirerire kugira ngo noneho n'ibyo ahinze abashe kubona ifumbire kugira ngo abashe kweza kurushaho abashe kuva muri cya cyiciro kugira ngo ajye mu kindi
mu kijyanye rero n'ubworozi mu karere ka Nyamasheke koroje abaturage ndetse n'inka dutera n'intanga mu rwego rwo kugira ngo twongere umukamo abaturage bacu babashe kunywa amata neza ndetse twahaye n'abaturage muri gira inka munyarwanda abaturage nabo bahawe inka mu rwego rwo kwikura mu bukene abaturage babona inkunga y'ingoboka baharokotse jenoside yakorewe abatutsi 1994 barayibona uko bikwiye ndetse no gukomeza kubatuza neza muri rusange abaturage batishoboye inkunga zose bagenerwa na leta bazibona uko bikwiye n'aba basaza bafite ya mirimo yoroheje bakora nayo ishobora kubateza imbere babona twadufaranga bikabafasha kubakura mu bukene murakoze dusa nk'abagana ku musozo muraza kunyemerera ngaruke ku kibazo giherutse kugaragazwa na Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIJESTRO aho akarere ka Nyamasheke kaje muri kumwe mu turere tugaragara n'ikibazo cyo kuba abasore bo mu karere ka Nyamasheke ngo kuri ubu kugira ngo umukobwa abone umugabo biramusaba kuba hari icyo yatanze hari amafaranga yatanze abakobwa bari gutanga amafaranga kugira ngo babashe kubona abagabo icyo kibazo niyo murakizi se mugeze hehe murakoze icyo kibazo njye ntago ariko nyumva ahubwo wenda biterwa n'uko buri wese acyumva mu by'ukuri abaturage b'akarere ka Nyamasheke ni bamwe na bamwe bafite umuco wo kuba bashingira abana babo ingo bitewe n'ubushobozi umubyeyi we afite akavuga ati mwana wanjye ndagushyingiye ariko ntabwo nshaka ko wagenda gutyo akaba yamuha amafaranga yo kugira ngo atangize twa bya bikorwa bishobora kumukura mu bukene ni bamwe na bamwe ntabwo twavuga ngo ni abaturage bose ni bamwe na bamwe babikora ariko babikora atari kuvuga ngo bari kugura abagabo ahubwo ari uburyo bwo kubakira abana babo ababyumvise rero bakaba ababyumvise bakaba babyigiraho bakavuga bati umwana wo kwa runaka we ko yajyanye amafaranga angana gutya nawe zana yangaye icyo kibazo rero twabibonye nk'ikibazo aho babifashe uko bitari ubu twakoze mobilisation abaturage barabireka ubu ngubu rwose nta mukobwa ugicibwa amafaranga kugira ngo akunde abone umugabo aho tubimenyereye twakoze ubukangurambaga mu baturage ku buryo ubu ngubu byaracitse kuvuga ngo ba basore bavuga ngo tubajye mu karere ka Nyamasheke kugira ngo dukureyo abagore bafite amafaranga bakore y'amaso reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu urasoza utanga ubutumwa by'umwihariko ku baturage batuye mu karere ka Nyamasheke ndetse no ku banyarwanda muri rusange murakoze cyane mu izina ry'abaturage b'akarere ka Nyamasheke ndashimira buri wese uruhare yagize mu bikorwa by'iterambere mu karere kacu ka Nyamasheke mu bikorwa byakozwe 2019 kugera 2020 nshimira buri wese uruhare yabigizemo yaba abafatanyabikorwa yaba ubuyobozi yaba inzego z'umutekano yaba JAF twafatanyije mwa biriya bikorwa kugira ngo imihigo tuyese ni uruhare rwa buri wese rwo kugira ngo dukomeze dufatanye natwe nk'ubuyobozi tubijeje ko tuzafatanya gukomeza kwesa imihigo kandi tukayesa kare murakoze cyane turabashimiye reka nshimire cyane umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wemeye kuza mu karere ka Karongi kugira ngo tubashe kugirana ikiganiro cyagarutse ku iterambere ry'akarere ka Nyamasheke ndetse n'imibereho myiza y'abaturage batuye mu karere ka Nyamasheke ndetse n'ibibazo bitandukanye bafite kugeza kuri ubu ndetse mwumvise ko ubuyobozi bw'akarere ka Nyamasheke bufite ingamba nyinshi mu kugira ngo ibibazo bibashe gukemuka reka ngushimire cyane murakoze cyane kandi n'ubutaha tuzagaruka tuzaza Nyamasheke yego murakoze cyane turabashimiye reka dushimire na mwese mwadukurikiye n'iki kiganiro mu kanya tuzaza gukomeza umuyobozi w'akarere ka Rutsiro nawe tuganire ku bijyanye n'iterambere ndetse n'imibereho myiza y'abaturage batuye mu karere ka Rutsiro njye nari Viviane Iradukunda mukomeze mugire ibihe byiza